ndabaramukije ndabasuhuje banyarwandakazi banyarwanda aho muri hose migabane itandukanye nk'uko mpora mbivuga Asia, Amerika, Uburayi, Oceania, Afurika n'ahandi mukomere ni Asumani niyo nambaza Rwanda Rugari TV na Rugari akadomo rwa ndabashimira mwibwe mwese mukomeje kutwereka ko turi kumwe mwibwe mukomeje kwiyandikisha kuri Rwanda Rugari TV sabone cyangwa subscribe mugakora share like na comment turi abanyarwanda reka tujye dusobanura icyo bisobanura Sabone ni ukwiyandikisha ugaragaza ko ukurikira cyangwa wemeye kuba kumwe na Rwanda Rugari TV cyangwa na Asumani niyo nambaza ukiyandikira ugafata ifatabuguzi katwivuge gutyo share ni ukuba ubonye ibiganiro amakuru Rwanda Rugari TV kugerejeho utaruzi ugahita uyasangiza abandi like ni ukubyemera ugashyiraho kiriya kimenyetso uvuga uti nibyo hanyuma comment ni ibitekerezo ubonye ikiganiro ubonye amakuru Asumani niyo nambaza kugerejeho ikoranabuhanga ryarabyoroheje kavuga uti ndemeranywa nawe kandi urakoze cyane kuba uduhaye aya makuru tutari tuzi ibitekerezo cyangwa nawe ukaduha andi makuru ku byo twavuze kuwo twavuze cyane cyane abangaba nyine aba bateka mutwe bo kuri Zoom kwikoranabuhanga ngira ngo birasobanutse neza rero reka twihute n'ubundi ni muri ya gahunda yo kuza kunyomoza abateka mutwe no kuburira abataramenya ubateka mutwe kuri iki cyumweru tariki 30 nyakanga 2023 babateka mutwe kuko navuze benshi ubunda nubundi ndagaruka kuri babandi batojwe na Nahimana Thomas baraje rero baje kuri Zoom kwisonga hari umugore w'Imana Marine uba muri Amerika mujya mubabona muba mubabona ko bahurira kuri Zoom ariko benshi batanaziranye bamwe bari mu Bufaransa abandi bari mu Bubiligi abandi bari muri Afurika y'Epfo abandi bari hano za Mozambique n'ubundi muri Afurika handi bari Canada noko uyu mugore rero w'Imana Marine araje ingirwa ministre w'intebe wingirwa guverinoma yo kuri Zoom ya imuteka mutwe mukuru Thomas Nahimana agiyeho ye aravuze ariko mbanze banyarwanda kazi banyarwanda mbibutse uretse ko nzi ko muwa mubireba mbere cy'ukuntu aba bantu ari bitangaza by'abateka mutwe ubuteka mutwe babugize umwuga rwose kuri Zoom haragaragara abagore barindwi n'abagabo bane ngaba bitwa ngo ba Françoise ngo bacyura inyana wa wundi ngo ni mwemayire ibintu nk'ibyo ngibyo mwamubyirebera ariko icyo nshaka kugira ngo mbasesengurire mu rwego rwo gukomeza kubaburira kugira ngo mwitandukanye
n'abariya bateka mutwe nibyo baba bavuga. Uwimana Marine wa muri Amerika ati Nahimana ntabwo yabonetse. Nanjye muri chati nkamubwira nti Marine wibeshya abantu. Nahimana Thomas aho hari ndahazi. Nyine yaba kwepye yagushoye kugira ngo na ushore abo bagore bene wanyu bagenzi bawe utanazi nabo batakuzi kugira ngo mutwike. Ndaje mbigire ku banyarwanda kazi banyarwanda. Nuko Marine ati twaratatanye twatataniye mu bihugu bitandukanye no mu mashyamba. Ngiyo yangirwa guverinoma rero yo kuri Zoom. Ariko iprofita cyangwa yifashisha iterambere ry'ikoranabuhanga. Mhm. Ati duterana kabiri mu kwezi none turagarutse bateranira kuri Zoom kabiri mu kwezi ubwo bari baje nyine. Mhm. Akongera Marine Uwimana sindamuvuga buriya sindamuvuga kuko nigeze kubikomoza huko avuka kubabyeyi papa we Alex Fari. Marine Uwimana yavukiye muri ka Kigali ni naho yakuriye yaba yivugisha umunsi navuze ntazongera kugaruka kuri Zoom. Nuko ati turagarutse ariko nimuzatwinube kandi turakataje banyarwanda kazi banyarwanda iki ndagitindaho turakataje ariko nimuzatwinube. Eh ubwo ntacyo mwumvamo barakataje mu kubacucura nimuzabinube banyarwanda kazi banyarwanda kubyo bababwira buri munsi kuza kubaganyira no kubasabiriza. Ariko igikomeye mwese mukurikirana isi n'ijuru mukurikirana ngo ibyo ngo ni nayo birakureba ibintu nk'ibyo na na bya bindi mujya mubona kwa kuriya munya cyangwa ubundi witwa Munyankindi Tarisisi ngo nanze kubaho ntabaho ngo nanze kubaho ntariho sorry. Nuko Uwimana Marine aradutse nta nubwo babazi ko mu Kinyarwanda bavuga ngo akarenze umunwa akarushya ihamagara ati imbaraga zacu banyarwandakazi banyarwanda banyarwanda banyarwandakazi ndagira ngo mukotinga iki kintu cyangwa ndagira ngo mushinge icumu kuri iki kintu ngiye kubabwira nubwo mwabibonye nubwo mwabyumvaga babivugaga mbareba ariko aravuga ngo imbaraga zacu ziragirwa ku mashyi imbaraga zacu we nande we na Nahimana Thomas na kariya gatsiko na ririya tsinda ya mafia mpurambabwira imbaraga zacu ziragirwa ku mashyi banyarwanda kazi banyarwanda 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 kazi mwambarije abateka mutwe bavuga ngo ningirwa guverinoma yo mu buhungiro icyo bamaze niba imbaraga zabo zigirwa ku mashyi mwabambarije ngo icyo muzatugezeho ni iki kandi zimbaraga zabo zigerwa ku mashyi zimaze imyaka n'imyaniko imyaka irenga ine kuko iki kiryabarezi nababwiye ko ari umushinga wa Nahimana Thomas yatangije muri 2018 umunsi turi muri 2023 urumva hashize imyaka itanu nyuma y'uko abona ibindi byose yagiye apanga za Roprofete n'ibindi byanze ariko akora imishinga yindi bya bindi muzi byimva zo kuri interineti
bya bindi mwumva by byabaringa ishuri bya bindi bya pasiporo buri munsi akora iri yarafatanyije na ba Jean Paul Ntagara na wa musaza warindagiriye kuri Zoom witwa Munyabagisha Sekidende ubusigaranye na Jean Paul bonyine Jean Paul Ntagara kuri Zoom kwikamba sinza aho bavanye wa undi witwa Mbonigaba Ismail undi witwa Jean Paul nuko muri 2018 nkuko mubizi na Imana Thomas azana iki kintu nyirwa guverinoma narababwiye ngo uyu muntu ni umushushanyo na Imana Thomas narababwiye ngo tuvugana kenshi gashoboka ahantu ate abera igitangaza rero mu bujura n'uguteka mutwe cyangwa ubwisukuru Thomas Nahimana azi gusoma mu bwonko bw'abantu agaprofita icyo bita febrese y'igitsina febrese sexuelle yamaze kubona rero ko abagore itsina gore ari abantu bashyuha vuba cyane byoroshye gukurumpa cyangwa koza ubwonko ku buryo bahita bagukurikira nuko yabigenje Thomas Nahima niyo mpamvu mubona inkunguzi nyinshi z'abagore kuri Zoom bari mu yungu y'umarini Marine Uwimana ariko Nahimana akaba afite ukuntu abamanipira cyangwa aba abazunguza akavuga tuyunguyu kubera ko ari intuza zikuvuga azamfasha mu gihe cy'umwaka umwe hanyuma nzaba maze kugira icyo ngeraho nuko bimeze abanyarwanda kazi abanyarwanda nuko bimeze ibindi ni ubugambo nuko abo ngabo ba Brigitte tuyishime baza nuko bari mubona ngo ni bakarigane yirimine uriya nise inzerezi yo mugatega nuko baza na Imana ababareba babashakisha hirya no hino kwikora na buhanga yavuga ati uyu nguyu ndamubyaza umusaruro ngayo nguko maze rero abanyarwanda kazi abanyarwanda mugende murebe abatarashoboye ureba ibyo byavuzwe kuri iki cyumweru itariki 30 kanama na nyakanga 2023 hariya kuri Zoom yisi nijuru biyobowe na Marine Uwimana na wa musaza hari rubavu witwa Nahayo Joseph abatarabibonye mugende mubirebe mubisesengure ibyo bavugaga Marine Uwimana ati imirimo ni myinshi ariko abasaruzi ni bakeya nyuma yuko avuga ngo imbaraga zacu ziragirwa ku mashyi kandi ngo ningirwa guverinoma hanyuma ati dufite imishinga myinshi yayindi nyine shinga myinshi yo kubacucuramo amafaranga abanyarwanda kazi abanyarwanda ibyo bavugaga ejo ndavuga ejo ku cyumweru bamaze amasaha 3 arenga nuko rero na ubuhanga bwabo bushingiye gukurura abantu bagahana amagambo kuri Zoom kugira ngo babakurure nanjye narabarebaga muri chat ibitekerezo byanjye cyangwa ibyo nababwiraga ndabizi ko badashobora kubisoma ariko baba babirewe
harimo no kuba harabona bwiye nti nka uje gukora iki muri chat ko uje gukora iki kuri zoom ubwo nabibabwiraga muri chat barimo saza rwakate uba nageze naho mvuga ngo icyo kiryabarize cyangwa iyo baringa ngo ngo ni ministeri y'ingabo iyoborwa n'uri ya muteka mutwe wungirije nahi imana ndavuga ni ringi imana inosa ndavuga nabwo mwese ko muri abanyacyangwa ubu nibura iyo baringa ngo ni ministeri y'ingabo mwayihayirwa gato bo bare kwari nzi kwa ari umunyamategeko kandi azibijyanye n'umutekano byembe babwira nisekera kubera ko ndabazi bose byarangira kubera ko babarise n'amazina atandukanye muri chat ngo bakaba bashyizemo akaruhuko mu byo bavuga ibyo bita ibiganiro nge ntiti ibiganiro nge mbyita kuvuga ubusabiriye abagore bakajya hari abantu babagabo bakajya kuri zoom ya kuvuga ubusa masaha atatagashira ariko bazi icyo bagamije abo mvuga n'abanyacyangwa gurega kiganiro kizakurikiraho nagikorera ipari kuko ngiye kugenda nabi basezeranije nagikora ngarutse Kigali nzababwira kuri mako mako numwe mu banyacyangwa ubu nyine babiziranyeho na Nahimana Thomas ngayo ngo rero banyarwandakazi twebwe icyo dukora ngiyewe icyo nkora Sumari niyo nambaza Rwanda Vuga TV ni ukubaburira abakurikiranye ibyavugwaga ejo kuko turi kuwa mbere uyu munsi ni kuwa mbere tariki 31 Nyakanga 2023 mukagira ngo twebwe ibyo tuvuga turarimanganya nkamwe oya ubwo ndabwira abanahi imana n'abambari ariko mburira ababakurikira twe nitwihishira ntabwo twihisha rwose ntabwo twihimba amazina hanyuma mwebwe mukajya bumukajya ku amonori nafi ihori hoze iki byose mwese turabazi ari amazina yo muri chat ngo ba abanyuka zawadi ngo turabazi njiwe ndabazi rwose nuko bimeze banyarwanda kazi banyarwanda byabaye ngombwa ko mbaburira ariko ntayobewe ko benshi muri mwe mumaze kubibona banyarwandakazi banyarwanda mumaze kubibona abantu babonye ibyo Uwimana Marine ejo yavuze ku cyumweru nimugoroba dore ko bagira n'ubwoba isaha bavugiye ko bari butangirireho bavuze ko bari butangirireho ntaba ariyo batangirira bakabanza sinzi ibyo babanza mu ariko nta n'igitangaza kirimo barabanza bakabyumvikaniho iyo mu gikari ubundi bamwe mu baba basezeranye bakabakwepa bikaba birabacanze nuko bakihagararaho bakaza ari nka barindwi cyangwa icyenda kandi bateguye bazi ngo barahurira kuri zoom ari nka 13 wapi teka mutwe ubuteka mutwe bwa Thomas Nahimana n'abambari be byumwe hariko abagore b'inkunguzi kuri babashize bisoni nongere mbaburiye abanyarwandakazi banyarwanda iyo umugore nka Marine ingirwa ministri w'intebe wingirwa guverinoma yo kuri zoom
avuga ngo twaratatanye, akongera ngo iyo ngirwa guverinoma irakataje, ariko akongeraho ngo imbaraga zacu ziragirwa ku mashyi, akanongeraho ngo imirimo ni myinshi abasaruzi ni bakeya. Murumva icyo bishaka kuvuga? Imishinga y'ubwesikoro y'ubujura bakora ni myinshi, ariko abayitabira abasigaye bayitabira ni bakeya. Mukomereza aho rero, banyarwandakazi, banyarwanda, muvumbure kandi mutinyuke, mubwire ayo mabandi n'amabandikazi aho batekamutwe biyambitse cyangwa nanjye ngo biyambitse bigize bivuga gusa kuri Zoom ngo n'abanyepolitiki, muvumbure, mubabwire ngo turabyanze. Ayo mwaturiye ni menshi, ni mujyana yungaye na Imana tumaze afite amafaranga menshi. Niba aba bagore hari ayo yabariye kandi ari we uba wabashoye, uyu munsi akaba ari bo baza bakiza kuri Zoom kugira ngo barebe ko hari icyo nabo bavanamo, mubavugirize induru, mubamagane, mubabwire ngo nimugende mujye guhiga Nahimana Thomas mugabana y'umwatwibye kuko arahagije. Ubwo simbaburiye, sicyo nabasezeranyije se? Mu kiganiro kizakurikiraho rero nababwiye mako abo bandi bandi erega benshi ndabazi muri bariya mubona ku makoranabuhanga ku maradiyo za murandasi ndabazi, ariko kubera ko hari benshi muri mwe mumaze iminsi rwose mumaze iminsi, ntabwo nari impari benshi mwarabimenye ko nagize urugendo rwo hanze muri pèlerinage, nagiye gukora umutambagiro mutagatifu Maka, ntabwo nari impari. Ariko kubera ko benshi mwambaza ngo ariko watubwiye wakongeye ko wigeze kubitubwira, ariko bamwe ko twari turangaye tukiri mu kigare wakongeye ukadusubiriramo cyangwa ukadusobanurira amateka y'umugabo witwa Jean Paul Ntagara n'umugore we Flora Karenzi. Ndahari rwose, ntabwo ndi buvuge ngo mungaye guhera ntimungaye guti oya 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 rwose. Jean Paul Ntagara wikamba uriya usigaranye na munyabagisha wo kundiza uriya musaza ugiye gusazira ubusa, ndaje rwose amasaha atarenze 72 ndaba mbabwiye cyangwa nongiye kwibutsa Jean Paul Ntagara uwo ari we n'umugore Flora Karenzi. Mukomere cyane.